Ayo matiyo ureba ari mu bwiherero bwa tuwarete ziri mu mujyi wa Kabarore ku isoko rya Kabarore. Twahatembereye Kabasi TV ntabwo tuba twicaye. Umunuko natwe twawiyumviye ubwo twagiraga kuri ubu bwiherero bw'isoko rya Kabarore. Biravugwa ko zimaze imyaka irenga 6 zidakorerwa isuku. Nta muzamu zirinda, nta uzishyuza, nta nuzi kusukura. Mbese nibyo ngibyo nk'uko ubibona nawe. Ahubwo abaturage nabo baribaza imisoro batanga y'isoko ari ukorera mu isoko ndetse n'abaza guhahira muri iri soko rya Kabarore, ubu bwiherero habura iki ngo bugire isuku nk'ubundi bwiherero buri mu gihugu cy'u Rwanda. Twahageze nanjye ubwanjye Setirenzo CEO nafasha agatambara nshyira ku mazuru bitewe n'ibibazo by'umunuko wari uri hano muri iri soko. Abaturage twagerageje kuvugana nabo ngo badusobanurire kuri iyi mpamvu, bamwe bavuze ati shwida ntitugiye kuvuga amakuru, ejo bakaza bakadufungira imidara yacu dukoreraho ibiceri byo kurisha abana cyangwa se aho dushakira ibirayi. Twagerageje kuvugana n'abayobozi b'akarere k'uyu mujyi wa Gatsibo ndetse na Kabarore, batubwira ko nyuma y'icyumweru bazakora iki, bazagerageza kuhashyira umutekano n'isuku. Inzugi zo zavuyemo kera kare. Tukibaza duti ese abaturage cyangwa se abantu bakorera muri iri soko rya Kabarore baba badatanga imisoro cyangwa nuko iyi suku y'ahantu idakenewe? Icyo reba hejuru ni ikimoteri nacyo katukibereke, niho bamena ibishingwe by'isoko rya Kabarore. Sicyo cyatuzinduye, katwisubirire ku misarani. Nawe itegereze urebe ahantu mu isoko nyabagendwa na buri wese ashobora kujya kuhakenera. Ndebera amatiyo yaraturaguritse, urabona uriya ni umwanda ukomeza ukagenda, kandi na senyenge zari zihari zaraciwe. Si ubwiherero bw'abagore, si ubwiherero bw'abagabo, bwose nakubwira ikintu kimwe, bubitswemo umunuko. Umunuko w'ubwiherero ku isoko rya Kabarore ndakubwiza ukuri ngo riravuza ubuhuha. Umunuko uravuza ubuhuha mu isoko rya Kabarore mu mujyi mukuru wa Gatsibo, kandi izi wese cyangwa iyi misarani ikaba yubakwa n'akarere. Ese ko batubwiye ngo nyuma y'icyumweru ngo bazabikurikirana? Reka dutegereze turebe. Wasanga iki kibazo bari batakizi, wasanga ntabyo bari bazi. Reka dutegereze, dore ko batubwiye ngo nyuma y'icyumweru. Ni Kabasi TV, kora subscribe twikomereze.